Muraho neza nizere ko meze neza aho muri hose uyu munsi ngiye kwereka uburyo ushobora gutegura ikinyobwa cya gombo cyangwa okra ubundi kikagufasha gutwika ibinure byo kunda hanyuma ukagira mu nda hatoya mbese iyo umweje kinyobwa mu nda hawe haba hatoya rero uko dutegura iki kinyobwa turifashisha gombo ku bantu batazizi dore ukuntu zimeze Gombo rero zikungahaye kuri fibre zifasha muri digestion ubwo zifasha digestion kugenda neza ubundi zigatuma munda wumva nyine uhaze igihe kirekire so rero zigufasha kudashaka kutararikira ibiryo cyangwa se kudashaka kurya buri mwanya ikindi zikungahaye kuri kuntungamubiri nyinshi zifasha muri metabolisme mu mubiri wacu ubundi zigafasha muscles cyangwa imikaya kwegerana ndetse no kumva imikaya ikomeye imikaya yo kunda ikindi turifashisha tangawizi rero nayo izwiho gutwika ibinure mu mubiri ubundi igatuma na digestion igenda neza ikindi kintu turifashisha indimu yo buri wese arayizi ko ifasha mu kugabanya ibiro bitewe n'intungamubiri yibitseho ikindi kintu turifashisha ubuki rero bwo bukungahaye ku ntungamubiri nyinshi na vitamine nyinshi zifasha gutwika kalori tuba twinjije mu mubiri wacu kandi rero turabizi neza ko kalori twinjiza nizo zigira uruhare mu kongera ibiro ndetse no kongera ibinure mu mubiri wacu rero reka mbereke ukuntu bategura iki kinyobwa ndakoresha gombo 5 na ginger iringaniye hanyuma indimu yo ndaza kuyikatamo kabiri ubu rero narangije kubyoza neza n'amazi meza igikurikiyeho ndagiye gukata izikombomo uduce dutoya hanyuma ginger yo ndaza kuyisekura kugira ngo nkuremo ginger yose nifuza nyine kugira ngo ikore neza mu ntuzamo mu kinyobwa cyanjye urabanza ukabiza amazi neza yamara nyine kubira ugashyiramo ya gombo wakasemo uduce duto duto hanyuma iyo umaze gushyiramo gombo urategereza nyine ukareka nyine gombo igatogota nyine ku buryo ubona ko nyine kakantu nyine karenduka katangiye kugenda nyine kavamo nyine uburimo kubyumva nyine kuri ugenda uvanga wumva nyine ko ikigo kitangiye nyine kugenda kimera nk'igifatwa hanyuma ushyiramo tangawizi nyine wasekuye na tangawizi nyine kubishyizemo nyine nyine ari mbisi ugomba kwihereza umwanya hanyuma nayo igatogota nyine igashya kugira ngo nyine tangawizi nayo ivemo ubwo nyine urahita ubipfundikira ubireke bitogoteho umwanya iyo rero ubona ko bimaze gushya urabibona nyine ko noneho nakariya kantu karenduka nyine mukabayemo kenshi nyine urabireka nyine ukabitereka bigahora yamaze guhora ariko atari guhora cyane cyane mbese ari akayuzu yaze ubundi icyo ukurikizaho nyine ni ukuyayungurura ugakuramo ya mazi yacu ugakamuriramo indimu amazi y'indimu then ugashyiramo ikiyiko cy'ubuki kavanga ikinyobwa cyawe kakantu karenduka ko muri gombo nyine nk'ibisanzwe
kaba kakirimo nyine. Guys, ikinyobwa cyacu ngiki wazajya ugifata mu gitondo na nimugoroba mbere yuko uryama. Hanyuma ukabifata nko mu gihe cy'iminsi 14. So rero uzareba uzabona ingaruka kunda yawe nubifata gutyo ukazagifata mu gitondo na nimugoroba. Rero ni video nayo bafite umunsi nizere ko mwayikunze naho ubutaha mu yindi video. Imana ikomeze ibarinde, ndabakunda cyane, bye.